Guai caso mas o canal subscribe, curi channel yacu. No stress studio. Aho uzajyana amakuru y'abahanzi batandukanye ndetse n'ibindi byinshi cyane. Muri No Stress kandi tuzamura impano z'abahanzi bakizamuka kandi nta kiguzi wowe upfa kuba wibitseho impano yawe. Thank you. Urakoze cyane. Bruno Star TV on No Stress Studio. Tubafasha gukuza impano zanyu.